Gushyingiranwa ni igikorwa gikorwa hose ku isi, ni umwanzuro ukomeye aho umuntu yemeza kubana n'undi gihe ahenshi aba ari ubuzima asigaje bwose. Ni umwanzuro wakuzanira ibyiza cyangwa ibi mu buzima bitewe n'imibanire n'uwo mubana. Ni igikorwa gikorwa mu byishimo, gusa hari ubwo nyuma y'ibi byishimo birangirira mu marira. Aya marira azanwa kenshi n'utuntu umuntu aba yaragiye yirengagiza yibwira ko ntacyo dutwaye, kamwe kakiyongera ku kandi, gukomeza kwihangana bikaba byagorana. Nuko hari urukundo hakaba haza urwango. Mu mujyi wo gufasha abashaka kubaka, twateguye iki kiganiro ngo turebere hamwe ibibazo 13 ugomba kwibaza ukabitekerezaho mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu. Ndi Bera Rime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ikibazo cya mbere ugomba kwibaza ni uko waba utewe ishema nawe. Umuntu udatewe ishema nawe mutarabana ntuzari mutera mwarabanye. Kuba adatewe ishema nawe yavuze ko atanyuzwe, aba hari undi ashaka atabona cyangwa se yananiwe kugeraho. Ubwo kubana nawe bivuga ko mwazabihirwa mwese. Niba ari ukundana n'umuntu ukajya wanga kugendana nawe, ukanga kwawe n'uwamenya ko munaziranye, ahubwo wajya kugenda ukamubwira uti maze genda ndaje ndagusanga imbere, ukamwereka ikiri gutuma mutagendana kandi mu by'ukuri kwanga yuko wamenye uko muri kumwe, ukanga kugendana nawe. Rwose niba bimeze uko, ikiza ni uko wabivamo kare cyangwa ukabitekerezaho ukaba washikama ukubaka urukundo. Ikibazo cya kabiri ugomba kwibaza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni ukwibaza ko umuntu aba yadafite ubushobozi afite ko wabana nawe. Ntawagutera ibuye uramutse uvuze yuko henshi gushyingiranwa bishingira ahanini ku nyungu zigendanye n'ubutunzi kurusha uko bishingira ku rukundo. Abantu benshi bakunda umuntu bitewe n'uko ahagaze muri ibyo bihe, n'uko yaba ahagaze nabi hakaba hari abamutera umugongo. Ubu buzima turimo igihe icyo ari cyo cyose cyiza cyangwa ikibi cyaba ku muntu ubufite, ntawamenya wahura n'isanganya ukaba wananirwa kongera gukora ibyo wabashaga gukora. Kandi mu bihe nk'ibi hari ubwo waguhoraga hafi aguhunga ubuziraherezo. Mbere yuko ushakana n'umuntu ujye utekereza kuri ibi, wibaze niba wakomeza kubana nawe mu gihe yaba adafite ubushobozi bwo kugira icyo yimarira. Urebe ko utaba nka wa mugore wataye umugabo we nyuma yo gukora impanuka akamutatara anakira akamuta ubuziraherezo. Ikibazo cya gatatu ugomba kwibaza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni ukwibaza ko yaba ari wowe yari ategereje mu buzima bwe. Mu buzima buri umwe hari ibintu aba akeneye mu wabona ko yazamubera umufasha. Murabizi ibintu iteka ntibigenda nk'uko twabipanze, bibaho cyane uwujuje ibyo wahoze ushaka ukamubura. Nuko hakaba hari uwavuga ati n'ubundi ni yare reka mfe guhitamo, icya mbere ni uko mbona umukunzi. Iyo ukundanye n'umuntu ugufata uko kenshi ntabwo aba anyuzwe. Benshi muri abahora bumva hari akantu babura, ntibumve koko ko banyuzwe. Ubwo rero niba ukundana n'ugufata uku mu kubana, hari ubwo mwazabihirwa mwese. Ikintu cya kane ugomba gukora mbere yuko ushyingiranwa ni ukuganira n'umukunzi wawe uko amafaranga yanyu azajya akoreshwa. 70% by'ibibazo by'abashakanye babishingiye ku mafaranga. Ayashwanisha benshi bitewe n'ibyo baba bataranavuganyeho mbere y'uko babana. Mugomba kuganira uko amafaranga yanyu azajya akoreshwa, uko muzajya muhuza munakoresha ayo mwinjije, mukaganira niba muzagira konti imwe cyangwa buri umwe azagiriye, mbese mukabinoza. Kuko iyo umwe akora yita ku rugo undi agakora nta wumenya aho ayakorera ajya, bisenya urugo. Ikibazo cya gatanu ugomba kwibaza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni ukwibaza niba intege nke ze zose warazakiriye. Mu buzima buri umwe hari ibyo agiramo intege nke, hari ibyo umuntu aba yatsinda n'ibyo umuntu aba atatsinda aba agomba kubana nabyo. Niba ari uwo mukundana afite intege nke runaka ukaba utarazakiriye, uko uzitekereje ukumva arimo aragushisha, ukumva mbese utarazakira, wazisenyera. Ikibazo cya gatandatu ugomba kwibaza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni ukwibaza niba muhuza mu marangamutima.
Umuntu ushaka gushyingiranwa nawe agomba kuba ari umuntu muhuza, mugasabana mugahuza urugwiro, akaba ari umuntu wumva ko kumugira byonyine bigushimisha, naho niba atagukurura mu marangamutima mudahuza muhura mu maso hakijima, ugahora ugereranya imiterere ye n'iy'abandi, uti nambe n'abariyanjye ibyanjye byo sinzi. Gushyingiranwa nawe wenda bishobora gutinda, ariko amaherezo uzamubabaza. Ikibazo cya kane ugomba kwibaza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni ukwibaza koko niba witeguye kumarana nawe ubuzima bwawe bwose. Kwanzura kumarana ubuzima bwawe n'undi muntu ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ugomba kuba koko witeguye kubana n'ubuzima bwawe bwose, ukabona muzakirana intege nke z'undi buri umwe akazakira, ukabona ko atari ibyo umukurikiyeho byazashira ukagenda, kuko bigenza uku uwaba umuhemukiye. Ikintu cya munana ugomba kwibaza mbere yo gushyingiranwa n'umuntu ni ukureba uko bigenda igihe muri mu ntonganya. Mu rugo rwanyu rimwe na rimwe muzajya muganira ku bibazo byanyu, nyamwe ibintu bizaba biri mu biganza, aho nawe muzajya mwitega kubakemurira byinshi muzajya muhura nabyo. Ibi bivuga ko mbere yo kubana n'umuntu uba ugomba kwita kuko muganira, niba mu bikomeye akwima amatwi akaguhunga akajya ashaka kubwirwa ibisubizo gusa ibibazo akabihunga, wamubwira ibikomeye mugatongana mbese nakumve, ubwo urumva uko urwe rwazaba rumeze. Ikibazo cya cyenda ugomba kwibaza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni uko mwamwizerana. Kwizerana ni ikintu cy'ingenzi mu rukundo, iyo nta kwizerana mufite urugo rwanyu rurasenyuka. Niwe mukundana mutizerana mutarabana ntimuzizerana mwarabanye, ubwo kubana kandi ibintu bimeze uku kwaba ari nka kwa kundi umuntu yishyira nyabarongo aho yimutwaye nta n'umuririra. Ikibazo cyacu mugomba kwisubiza mbere yuko ushyingiranwa n'umuntu ni uko muhuje imyizerere. Guhuza imyizerere n'uwo mukundana ni ikintu cyubaka urukundo. Guhuza imyizerere bituma mugira byinshi bibahuza, niyo mu by'abana kubarera biraborohera. Nihazamo kuvuguruzanya buri umwe anyomoza undi ashumangira ibye, byanarangira bizanye agatotsi mu mubano. Ikibazo cya cumi na rimwe ugomba kwibaza mbere yo gushyingiranwa n'umuntu ni uko mwamuhuje intego cyangwa nibura hari aho intego zanyu zihurira. Ibaze uramutse ushakanye n'umuntu wari ushaka gutembera kandi mu by'ukuri wowe ubyanga akabyuka yigendera, urabyumva uko byakumerera. Ibaze none uramutse ushakanye n'umuntu udashaka kubyara, wowe ariko ukaba ukeneye abana, urabyumva buryo ki nabyo byagukomerera. Intego z'ababana nibyo si kamara ko ziba ari zimwe, gusa zigomba kuba zerekeza ahantu hamwe. Ubwo rero niwo mukunda intego zanyu zitandukanyije ibyerekezo, urumva ko muzahora munyuranye. Ikibazo cya cumi na kabiri ugomba kwisubiza mbere yo kubana n'umuntu ni ukwibaza niba mwuzuzanya mukaganira. Mu rugo rwanyu muba muzahura na byinshi bizakemurwa namwe, umwanzuro ntuzajya uva ku muntu umwe, muzajya mwicara muganire muhurize ibitekerezo hamwe mufate umwanzuro. Ubwo rero niwo mukundana mutaganira, gukorera hamwe bikagorana buri umwe agatekereza ukwe byazabagora. Ikibazo cya cumi na gatatu ugomba kwibaza ni ukwibaza niba wagira ibyo wigomwa ukamwitangira. Mu kubana hajya habamo kwitanga ukagira ibyo witangiramo umukunzi wawe, nibona ntabyo wakwigomwa kubwe ukabona utiteguye kugira icyo umuha urugo rwanyu rwazasenyuka. Kugira urugo ni byiza, kugira umuryango mwiza ni byiza, gusa kimwe nk'ibindi byiza byose bigomba guharanirwa, ubwo rero abantu babiharanire. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni Isaniro TV rwa rubuga rw'abashaka ejo heza. Ngendi Berarime ndabashimiye.